Bw'Imana nidusuze ni njyewe pasiteri. Karancitse. Agasozi karancitse. Karancitse. Agasozi karancitse. Agasozi karancitse. Agasozi karancitse. Agasozi karancitse. Munkire hasi, munkire hasi, munkire hasi. Umuntu murabona chéri wanjye aje agasanga muntemeye gutya. Ndasa neza ariko. Fresh wakira. Ye, ndasa neza. Irasa neza, urasa neza wa kintu. Inkoko yacu ntabwo igendera ubusa kabisa. Ye, ubundi ni wowe wanjye. Njye narakubwiye ngo uzashaka ikintu kuva kera tuzajya gukora, kumva man, kora hano wa kintu umusaza. Kabisa. Mwicare mwa basaza mwe. Ubundi kambabaza, ubundi ko mwanzanye hano nka marraine, mama wawe ari he? Ariko vi, usiko twibagiwe mama wallahi. Hakuzi koko ko ari byo we use mama turamugirana hako wa mukobwa we ubundi washatse imishanana ugahita uba mama w'umwana. Ariko abasaza bo mu minsi baranyobeye, uri kubona nabyara uruntu rungana gutya njyewe. Gira uti rw'umukara, urabona ukuntu uno muntu asa, urabona uyu nguyu yamubyara? Ariko Bwenge, nawe rwose ako kantu k'umukara ntabwo kari byo byari ngombwa ko ukavangamo. None se afite isekurume y'umukara yita umweru? Si ibyo navugaga se? Ubundi se kanyarwa, wowe urabona ibintu papa yaravuze wumvaga ari byo? Okay Bwenge, ku rundi ruhande byari byo. Ako jya ubyemera ko uri urukara. Bwa yego kazu, urakaze ko munsubiriza. Bwenge, ariko nubwo ndi igikara ntabwo nsa nk'akanyarwanda. Ngo ntabwo uri urukara, ngo nubwo uri urukara ntabwo umeze nk'akanyarwanda, ariko byumvikane yuko uri urukara harimo akara. Bwenge, va mu magambo, dukore igikorwa cyatuzanye hano ngaha. None se muze, uragira ngo mve mu magambo cyangwa uragira ngo mve muri bino bikara? Ariko bivuze yuko nyir'urugo yapfuye ntabwo ari wowe umwishe. Si njyewe wakubwiye gushaka umugore w'urukara mubyara abana b'ibikara? Nze tuve mu magambo, njyewe mwamaye ikiraka cyo kuza kwikorera uyu muntu wanyu, ahubwo munyishyure nigendere. Ariko muze, hari amafaranga ufite hano? Ubu se muzehe hari amafaranga yaba afite? Sha, sinkubeshye rwose Bwenge, ahubwo ngurije makenya waba umfashije kuko nta mafaranga mfite pe mwana wanjye. Mbere rero muzehe, niba nta mafaranga ufite, uno muntu shaka uburyo umwishyura, ariko unitondera ikintu kimwe, nko kumenya yuko twayikodesheje. Ngaho da, ni nk'uko mwayikodesheje mugiye kuko umuntu se kandi. Ariko uru rugo rurakena, ahubwo ni ngombwa kubahereza inkwano yo kuba nje nikoreye umuntu. Ariko muzehe, ngaho tubwira igikorwa kigiye gukurikira. Ikintu rero kigiye gukurikiraho, wowe ujya gushaka imishanana, wipampe umere neza, umere nka mama w'uriya musore wanjye. None se muzehe, uri kubona njye nsa nk'uriya muhungu wawe? Erega nawe nubwo uri inzobe ni uko witukuje, ahubwo uriya muhungu wanjye nuko atitukuje, nuko nawe yari igikara nkawe. Ariko muzehe, nubwo usa nka simirikwire, ni wowe ushakaho ino mwana nyine kaba mama w'uyu nguyu kanyarwanda, ariko reka mwihorere uno mukobwa wacu nyine nabyemera abo byemeye, nabyanga byange. Yigo nyine, ubundi se yansaba kare kose sinari kubyemera. Yego, noneho wowe simbuka hariya inyuma urebe agatenge, niyo kaba ari agatenge kwa mabukwe wa hano, ukambare kugira ngo ube mabukwe wabo nyine, mama w'umuhungu wanjye. Noneho tucapurishe vuba vuba turebe ukuntu twava hano ngaho. Asemuzo, ugiye kwigisha imico yo kwiba kandi ngiye kuba amabukwe wawe? Umva muko, uno muryango umenyereye kwiba, waje mu muryango umenyereye kwiba utazi uwo ari we, ariko agenda ugafata wenda ibyo muvuge ko ari muzehe wagushutse. Kose kanyarwa, umugore wawe ari hehe na mama we bari hehe n'ababyeyi? Wabona bari ibikari man. Bari ibikari? Nibwo mwabahamagaye bakaza bakatwakira nk'abashyitsi. Ubwo Ese nyine ko reka. Ibi ngibi si gusa ntibibaye. Nibyo washinzwe. Gutya byabaye, gutya byabaye wallahi. Urasa n'umugore wanjye rwose. Kuri ari kujya wisonga. Urasa n'umugore wanjye neza neza neza. Rwose umugore wanjye nuko yasa. Ahubwo tambuka ugende, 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 ujye hariya mu byiciro by'umusaza mwana. Ese mwari Ni uku nguku umugore wanjye yasaga ataraba igikara n'ubundi ureba rwose, ahubwo urakoze kuba ugiye ukambara gutya nguku rwose. Ubu ngubu baraduha umugeni rwose bishimye. Ebana Bwenge, si uku nguku? Si uku nguku nyine. None se urabona uriya mugore wawe ufite urusura wagira ngo ni ingagi, urabona yasa nk'uno mukobwa? Akoso we, byari mpaka kugira ngo usebye mama wanjye wowe. Yego, byari bikenewe. Mwawe murimo murafata Shaddyboo mukamugereranya na Joyeuse, ntabwo byakunda. Reka reka, papa. Umva se Kanyarwanda, nyine rero ko mangira umugore wawe baze tubajugunyemo zino nkwano zacu twabazaniye, niturangiza baduhe umugeni twigendere, nyine tujyane umugeni wacu. Mutoni, Mutoni, banze nkumangire umugeni. Asukumanga neza. Kumira meza. Ariko Ngaho noneho najya nakumirwa. Mwiriwe, mwiriwe abahano. Reka da. Mwiriwe, mwiriwe abahano. Ko amaraso yawe uri n'amakuru. None se Kanyarwa, uyu niwe mukobwa tuje gushitura? Reka reka, uyu ni mama w'umukobwa, uyu nguyu ni mabukwe. Ese Kanyarwa, nimba mama w'umukobwa ameze gutya, noneho umukobwa we ameze gute? Wese nureba ukuntu bameze. Ngaho Kanyarwa, bwira amabukwe wawe, umubwire ko ari njye marere, ubundi asohore umukobwa nyine w'uyu nguyu, aze murebe. Nimushima ndaba mushimye, ninamushima biraba ari ibyo. Mbese mubyeyi, wabwiye iyo ndege yawe ikaza nyine abantu bakayibona, maze undi ikaza ikanangwamo, maze ubundi tugakora umuhango watuzanye, wallahi. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Nyine mushiture nyine tu. Ni wowe mukwe wanjye se? Iyi ni njye mukwe kabisa. Ha! Cyakora abagabo naho babuze sha, umva abagabo baragwira. Kabayi kabo, sohoka no uzuriye ibyo unzaniye muri uru rugo. Noneho Mana yanjye, ariko ababyeyi twararushye koko. Mana, sohokeshwa hano wa mukobwa we. Jugira uti "My wa boy". Chéri. Nsuhuza kwa kundi, nsuhuza kwa kundi yewe. Ha! Hi hi hi! Ubundi wowe chéri wanjye, nari ngukumbuye pe, ubundi ni wowe wanjye. Nanjye nari ngukumbuye ji. My honey, my honey, my honey, my honey. Ariko wambaye neza kintu. None se muzehe, waratubwiye kuza ngo dushake umugabo mugenzi we? Koko akumiro ni abafana ba Kiyovu. Gira uti ahubwo bahobaye, urabona ibintu batuzanyemo ari ibintu bizima. None se Kanyarwa, uyu niwe mukazana wambwiraga? Atari wese, uri kubona umukobwa wanjye n'umuhungu wawe ari nde mubi? Ngaho njyewe rwose, njyewe reka nicecekere, wenda ntako nari mvanzemo, ariko ibyiza birigaragaza, ubwo nyine nawe urabure urabareba. None se muzehe, reka nkubaze akabazo gato. Ubu ngubu sha mbabwire, na Rugabire na Nefosi byajyana pe, na Rugabire hamwe na Congo byajyana. Se mu mubyeyi, uyu ni umukobwa wawe? Yego, umukobwa ni uwanjye. Itwarire Kanyarwa, itwarire pe. Uwo mukobwa ni uwawe, mujyane indubu. Ngiye kugira isoni we, reka kuni mwana mwiza we. Hano nawe wambaye umupira w'umweru, nakubonye, ndimo ndakureba. Yego, ninjye wambaye umupira w'umweru, ntabwo wibeshye. Sawa, nanjye ndagutegereje pe. Sawa. Yeah. Muri aho? Yego, yorede queen. Muraho neza mama. Ese nimwe twavuganaga? Yego, ni njye Herode Queen mwavuganaga. Ese niwo twavuganaga kuri Facebook? None se iriya foto nabonyeho, iriya foto ni iyande? None se ni wowe? Ntabwo ari njyewe rega, iriya ni Snapchat nakoreshaga. Iyo ukunda umuntu ugerageza gushyiraho n'udutwiko. Ngo wababujije ngo kwigerera ku Ye, umva muko nako mukeye, gira umwete mu ntoki. Aka kakantura. Njyewe ngira imyata mu ntoki wa mwana we. Ubu nzaja kuri TikTok ngira n'imyata, ubu se kuba narasize za vurine, ubu ngubu uravuze ngo ncaye ngira imyata mu ntoki koko? Mukecuru sha, nimba TikTok ari iy'abasirimu sha pe, urayisebeje pe, dore ko ufite n'imbaraga se. Ngo njyewe ngo ngira imbaraga sa koko? Ubu se ntabwo mba navuze nkazashyiramo na za womo koko? Mukecuru, nuko TikTok batayihumuriza, uzi kuri kunuka gahuyu.